Hello, hello guys, nongeye kubasuhuza cyane. Ndagira ngo mukurikirane ako kavidewo, ndababwira. Murabibona ko abana bari mu kazi. Murabona intebe zose twateye, murabona zirasa. Muramwumva? So guys, muri iyi minsi mikuru nta kujenjeka. Abo njyewe nk'umutekinisiye, abo ni abana banjye. Nk'uko yavuze ngo mwene Samusoni avukana isunzu. Turabaha. Njyewe mbigisha umurimo, mbatoza umurimo hakiri kare, bagakora. Bagomba gukora. By the way, urabona turimo turakora isuku mu rugo, turi gusiga utumeza, uduki, kugira ngo mu minsi mikuru hazabe hasa neza. So ntabwo rero nakabaye mfata amafaranga ngo nyatange, ngo nyahe umuntu ujya kubikora kandi bahari. Bagomba kubikora, nkayabaguriramo umuceri. Kandi bakabikora neza. Ni ibintu nabatoje, barabizi. Imirimo mu rugo, ibi byatawe by'i Kigali ngo abakozi, ngo ugira gute. Bana banjye, njyewe nta kujenjeka nk'umutekinisiye, kandi byose barabizi. Byose murabona ukuntu babisize, ibi byose hano babisize, birakeye, bimeze neza, bisa neza. Nibasoza barakaraba, bamere neza. Amafaranga yabaguriyemo umuceri, twumvikana. Ntabwo rero ntimukajye mujenjekera abana banyu, mubatoze umurimo hakiri kare. Ntabwo muzi ngo ejo bizagenda gute, ntimuzi ngo bazaba iki. Nubwo ari abana b'abakobwa, bagomba kubimenya hakiri kare. Aba ni abakobwa. Kandi babikora neza, bafite inyota, banabishaka, bishimye. Bagomba kubatoza umurimo hakiri kare. So guys, mwifata abana banyu ngo mubafate nk'intuza, mubafate nk'ibiki. Urumva, babafashe imirimo, ipfa kuba atari imirimo ivunanye. Kuri turi muto mu rugo, gusiga izo ntebe, kugira ute, amasuku mu rugo, ntabwo wakabaye wirirwa ujya gushaka ababikora kandi abana bahari. So mukomeze mudukurikire rero, muduha subscribe Murabona. kuri Rwanda Technician TV na Wedding Officiel. Dukomeze dufatanye kugirana inama no guhugurana. Guys, ndabakunda, ntabwo nzahwema kubagira inama kandi tujye dufashanya.